amahoro y'Imana niyongere abana w'inshuti yacu. Uyu munsi ngiye kureba hamwe video enye wakoresha ukora video yawe ikaza iri mu rwego rwa za video ubona kuri YouTube kandi wakoresha telefoni yawe. Ikintu cya mbere mbanza ngusaba niba uri mushyashya ni ukanda subscribe, ugakanga comment niba hari ikibazo ufite cyandika muri comment kugira ngo ubutaha tujye tubana. Rero akangiye kukwereka hamwe ngusaba nkubwira kureba ino video kugeza irangiye, kandi niba ino video itagaragara cyangwa itari kugaragara gira utambike telefone yawe maze ino video urabasha kuyireba neza. Ikintu cya mbere nkubwira ko kugeza ikiganiro ari Shyaka Ashin, noneho reka turebero video cyangwa application ya mbere nkuko ngiye kuyikwereka muri screen ya bayita screen in recorder. Iyi application niyo nkoresha ano ma video mubona. Ushaka kuyishyira muri telefone yawe uzajya kuri Play Store yawe, tegereze gato ifunguke, urangiza ujye mano hejuru muri research wandikemo screen nkuko ubibona kuri ekara yawe. Numara kandikamo screen izahita byizana hasi utaranabirangiza. Iyi ngiyi yanditse screen recorder. Guys, mbanze gukora kugusaba subscribe, nurangiza uzahitira muri telefone yawe ko nari screen recorder zigiye zitandukanye, uzahitamo screen recorder wowe wifuza. Njye ni iyi ngiyi nahisemo yo bita screen recorder X recorder, niyo nkoresha mbakorera zino video mugenda mureba. Ikintu cya mbere mbanje kugushimira utira kana subscribe banza ubikore maze tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Then reka nyifungure ubona ko ngana ndi mu ma setting yayo, unagiye settinga nawe wa setting gutya kugira ngo ujye ubona ya mu video meza kandi agaragara neza. Guys, mbibutse kubagize ikiganiro ari Idi Amin cyangwa Iteshyaka Ashile ko ufite amazina atandukanye, nurangiza akankwereke application ya kabiri. Mbibutsa ko niba ufuza ko zino application tuzazikana uko zikora rimwe kuri imwe, ujyandike muri comment kugira ngo tuzabane ubutaha nzaye bagezeho, kandi unasharinge ino video. Asha Breeze, indi application ngiye kwereka bayita YouCard, niyo ubona muri screen ifite logo imeze gutya. Iyi application nayo uyishaka na hano uzajya kuri Play Store yawe wandikemo YouCard. Impamvu nabitemo ina application nziza ikora video nziza kandi idafite ya indi bita watermark cyangwa kwa kundi usangamo amarogo ya application wakoresheje. Ingiyo nago bizamo kwa kuna amandi application usangamo bagenye limit y'igihe y'ama video ugomba kuyikoraho. Ibi ngibi byo nago ibigena. Icya mbere nuko wikoraho kandi editinga video neza ikanayiha uburyo bwa HD kugira ngo ya video yawe ize kuza igaragara neza. Mbere na mbere ndabanje ndagushimiye dukomeze. Urabona ko mfungo ya application yanjye nk'ibisanzwe ya YouCard, tutegereza gato ifunguke narangiza ngiye kwetinga video. Niba ugiye kwetinga video uzaza kandi hano kuri plus nkuko bibona muri screen yawe. Guys, mbere na mbere ndagusaba kandi subscribe. Nifuza ko zino application tuzazikomeza tuganiraho byinshi, unyandikire muri comment. Tuzikanda hano kuri plus, wangiza ujya hano hejuru handitse new project, ari ukanda urangiza kuwakanda zita kujyana muri file zawe. Uhitemo niba ari video ushaka kugitinga iyo ariyo cyangwa ifoto, byose ushobora kubiteranyiriza hamwe angiza ugenda uselectinga buri mwe kuri. Mbabwira ko nifuza ko tuzaganira kuri ama application yose, binyandikiye muri comment kugira ngo nzabe bakoraho video irambuye basobanure application imwe kuri imwe. Indi application ya gatatu bayita Encourage, kizina bisomye neza. Guys, banza kandi subscribe nkuko uyibona. Ina application ifatanya amafoto agiye atandukanye ukayashyira hamwe kandi ari application ari ifoto imwe kandi ukagaragara nkaho atari amafoto wagiye uteranya. Rero na application uko akunda uyibona amafoto ari kuma YouTube channel cyangwa kuma video y'abantu. Iyi application ibikora nawe wajya kuri Play Store yawe ukayi downloadinga, urabona ku logo yayo isa na ukayishyira muri telefone yawe cyangwa ugashaka indi application nka YouCard ndetse n'izindi zigiye zitandukanye zikora amafoto. Guys, mbanze kugusaba kanda subscribe, ikintu cya mbere cy'agaciro. Okay, nkuko ubibona kanze nkwereke noneho ukuntu ina application ushobora kuyikoresha.
uzayifungura numara kuyifungura n'abashyize muri telefone yawe yereze gato ifunguke urabona harimo utuntu twinshi dutandukanye kamugiye mbese ubana duke duke nk'iyi hano urabona anjye gushyira agafresh guys ahangaha akura background cyangwa background y'ifoto twakunda hari ikintu ushaka gukura mu ifoto akakana kugakora amafoto agateranya n'ikoreji gutyo gutyo zino zose zirakora rero hari ndi application nibagiye kubabwira iyo ni umuti umva ni byose ni medicine muri media niba ushaka kuza TikTok yawe cyangwa YouTube yawe uruga rwose koresha gomba kuba ufite application bayita Hostware ya application iyo nagwa ikura kuri Play Store ubwiye application uzajya kuri Chrome wangiza uyi searchingemo umara urandikamo Hostware na application ikora yama yama YouTube timba nayo ujibona ku makava y'indirimbo z'abantu anga ushobora gukora cover y'indirimbo cyangwa logo ya channel yawe n'ibindi bigiye bitandukanye in application ikora ibintu byinshi bigiye bitandukanye nayo ngira ko wakifuza kuyikoresha cyangwa niba utazi kwashya muri telefone yawe wanyandikira kuri nomero zanjye zo ziri kuri video naze nkakusobanura byinshi ushaka kumenya muri gihe twanditse muri YouTube ne tubibona timba ne tegereze tuyifungure nako haza mu matimba na yari yatandukanye noneho ugahitamo iyo ushaka wowe bitewe na video ugiye gukora bibutse ko application yakora video yakora umva ibintu byinshi bitandukanye bijyanye na YouTube byose bigenda bikira rero mbanje kugushimira niba uri mushya abanze kandi subscribe bibutse ko bagize ikiganiro rishyaka ashinde tuzongere tubonane ubutaha namwifuza ko tuzasobanura n'application yose jya muri comment unyandikire thank you.